terima abanyamasengesho bakunda gukoresha ivuga ngo tujye guhendahenda Imana, abandi bakavuga bati tujye gutereta Imana. None se abo bantu wagize ngo birangira uwo munsi gusa? Niba urimo usengera ikintu mu gihe utarakibona, komeza ugisengere. Nk'uko wa muntu yabyukijwe n'uko yatitirijwe, Imana nayo izareba iti umwana wanjye aracyansaba, nyine ukanyeganyeza intebe y'Imana, nayo ikaza igahaguruka ikavuga iti reka nze musubize, kuko yabonye umuhate ufite mu kuyititiriza kwawe, mu gutitiriza kwanjye no mu gusenga no mu kureba urugamba ndwana, kuko burya iyo ufite urugamba rukomeye ukeneye n'izindi mbaraga zikomeye kugira ngo ubashe kunesha. Nibwo nafashe ibihe birebire, icyo gihe numvaga nsengera ubugingo bwanjye ngo buhembuke, nta nubwo nari nzi ko hari ibitangaza byaremeka muri ayo masengesho. Numvaga narazahaye mu bugingo, ariko numva nshaka ko Imana impembura, ariko sinari nzi igihe Imana izasubiriza bya byifuzo byanjye. Ariko icyo gihe nari nafashe amasengesho y'iminsi 7, muri ayo masengesho niho Imana yansubirije, niho Imana yanyiyeretse, irongera imbatiza mu mwuka wera bundi bushya birenze ibyo narinzi, itangira kunganiriza muri ayo masengesho, n'ibindi bigenda biziraho, iyerekwa nkabona riraje. Nyuma y'urugamba tunesheje, tuzicarana na Yesu atugororere, atwambika amakamba atatse intege, aduhanagura amarira yose twarize. Muraho neza bene data, banje kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Bahaye ikaze rero ku mabuye mazima. Nitwa Byukusenge Marie Jose. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana. Imana yampaye ngo turiganireho. Reka mbere yo kuriganiraho tubanze dusenge ho gatoya. Uwiteka Imana yacu, turagushimye Mana kuko uri urukundo, turagushimye kuko waduhaye Yesu akatwitangira, agapfa urupfu rubi, urupfu rwo ku musaraba, kubera ibyaha byacu warakoze Mwami. Mwanya nk'uyu rero turi imbere y'ubwiza bwawe, ndakwinginze ngo wurukire kubana nanjye muri uyu mwanya, unshoboze kuko njyewe ubwanjye nta kintu nakwishoboza. Uhagararane nanjye cyangwa se ubane nanjye mu byo ngiye kuvuga, kandi nsengeye n'abagiye kubyumva kugira ngo bibagirire umumaro, bigire aho bibakura, bigire n'aho bibageza muri uru rugendo, bibafashe. Urakoze ko ugiye kubana nanjye, mbisabye nizeye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Reka dutangire dusoma ijambo ry'Imana. Turasoma mu gitabo muri Luka, ibice 11 guhera ku murongo wa 5. Luka igice cya 11 umurongo wa 5, haravuga ngo, arababwira ati, ninde muri mwe ufite inshuti wayisanga mu gicuku akayibwira ati, inshuti yanjye nzimanira imitsima 3, kuko inshuti yanjye impingutseho ivuye mu rugendo, none nkaba ntafite icyo nyizimanira? Uwo muntu akamusubiza ati, windushya namaze kuganira ndaryamye kugarira. Windushya namaze kugarira ndaryamye n'abana banjye, nabo nuko sinshoboye kubyuka ngo nyiguhe. Ndababwira yuko nubwo atabyukijwe no kuyimuhera ko ari inshuti ye, ariko kuko amutikirije biramubyutsa amuha ibyo ashaka byose. Nanjye ndababwira nti, musabe muzahabwa, mushake muzabona, mukomange ku rugi muzakingurirwa. Kuko umuntu wese usaba ahabwa, ushatse abona, n'ukomanga agakingurirwa. Mbese ninde muri mwe ufite umwana yamusaba umutsima akamuha ibuye, cyangwa ifi akamuha inzoka? Cyangwa yamusaba igi akamuha sikoropiyo? None se ko muzi guha abana banyu ibyiza kandi muri babi, so wo mu ijuru ntazarushaho rwose guha umwuka wera abamumusabye? Iri ni ijambo ry'Imana tumaze gusoma. Imana iduhane umugisha.
reka turiganireho. Byatangiye ni Yesu wabazaga ati mbese hano guhera ku murongo wa 5 ngo arababwira ati ninde muri mwe ufite inshuti. Titire y'aya magambo iravuga ngo Yesu yigisha abigishwa be gusenga. Arababwira ati ninde muri mwe ufite inshuti wayisanga mu gicuku akayibwira ati inshuti yanjye nzimanira imitsima 3. Natwe reka tubyibaze, ese ninde, njyewe cyangwa wowe unkurikiye, ufite inshuti wayisanga mu gicuku? Umushyitsi arakugendereye mu gicuku, araje asanze wamaze kurya nawe wabirangije byose nta kintu usigaranye. Umushyitsi arasuhuje aje kugusura nijoro, kandi ni ngombwa birakwiye ko umuzimanira akaryama. Ijambo ry'Imana riratubajije ngo ninde muri mwe ufite inshuti wayisanga mu gicuku akayibwira ati mpa imitsima 3, mbonye umushyitsi untunguye njye kumuzimanira. Ese waba ufite inshuti wasanga mu gicuku yaryamye, abantu bose baryamye, ukayisaba ngo iguhe ikintu wajya kwakiriza umushyitsi? Niko ijambo ry'Imana ritubajije. Ufite inshuti cyangwa ndayifite? Reka dukomeze. ngo kuko inshuti yanjye impingutseho ivuye mu rugendo, none nkaba ntafite icyo nyizimanira. Nyine umushyitsi araje akugezeho nijoro, warangije kurya kandi ugomba kumwakira, ariko ufite inshuti muturanye. Nyine ijambo ry'Imana ritugaragariza ko uyu muntu yagiye ku nshuti ye akayisaba, yayisabye imitsima 3 kugira ngo ajye kuzimanira wa mushyitsi we. Natwe rero niko ijambo ritubaza, ninde ufite inshuti wayisanga muri iki gicuku akayisaba ikintu yamuha kugira ngo ajye kuzimanira ya nshuti ye imugezeho nijoro. Nguwo mu nzu akamusubiza ati windushya, namaze kugarira, ndaryamye n'abana banjye nabo nuko, sinshoboye kubyuka ngo nyiguhe. Mu by'ukuri yaramuhakaniye. Amaze kumuhakanira, wa wundi bahakaniye aragumya aratitiriza. Ni ukuvuga ngo ijambo ry'Imana rigakomeza ritubwira ngo ndababwira yuko ngo nubwo atabyukijwe no kuyimuhera ko ari inshuti ye, ariko kuko amutitirije biramubyutsa amuhe ibyo ashaka byose. Rero bene data, ntabwo nzi niba iyi nshuti uyifite, inshuti wakwiyambaza mu gihe kitari icyo kwiyambazwa. Ese urayifite? Ese ndayifite? Nyine urabona hano muri iri jambo ry'Imana baratubwira ngo yaramusabye, aramubwira ati windushya, naryamye n'abana banjye, twese nuko twaryamye. Ariko uno muntu wari ugiye gusaba mugenzi we ntabwo ahise agenda, yarakomeje aringinga, aratitiriza. Ya nshuti ye yagiye gusaba igera aho irabyuka, nubwo yari yahakanye, yageze aho arabyuka, aragenda amuha ibyo ashaka byose. Niko ijambo ry'Imana ryatubwiye, abona uko ajya kwakira wa mushyitsi we. Ariko ijambo ry'Imana ryatubwiye ahantu twitondera cyangwa tukazirikana ngo ndababwira yuko nubwo atabyukijwe no kuyimuhera ko ari inshuti ye, ariko kuko amutitirije biramubyutsa amuhe ibyo ashaka byose. Ni inshuti ye yego, ariko yari yamaze kumuhakanira. Ariko kubera gutitiriza kuno muntu wasabaga iyi mitsima 3, byatumye ya nshuti ye irenze, atarebye ku bushuti, yarabyutse ajya kumuha ibyo amusabye, kubera yuko yakomeje kumutitiriza. Yabuze uko agira, cyangwa se aravuga ati reka nihangane mbyuke njye kumuha, kuko ndabona ibyo mubwira atabyumva. Kubera kumutitiriza rero yarabyutse amuha ibyo ashaka byose. Niko ijambo ry'Imana ritubwiye. Mu murongo wa 9 uravuga ngo nanjye ndababwira nti musabe muzahabwa, mushake muzabona, mukomange ku rugi muzakingurirwa. Kuko umuntu wese usaba ahabwa, ushatse abona, n'ukomanga agakingurirwa. Niko ijambo ry'Imana ritubwiye ngo nidusabe tuzahabwa, dushake tuzabona, kandi dukomange tuzakingurirwa. Kuko ushatse wese arabona, n'ukomanze arakingurirwa, n'usabye arahabwa.
iri jambo ry'Imana rero ikintu ririmo kutubwira, twige gusaba, gusenga cyangwa gusaba. Gutitiriza bituma icyo utari ukwiye guhabwa ugihabwa. Ijambo ry'Imana yatubwiye ngo nidukomange tuzakingurirwa, kandi dusabe tuzahabwa. Umurongo wa 11 uravuga ngo, mbese ninde muri mwe ufite umwana yamusaba umutsima akamuha ibuye? Hari uhari se? Umwana wawe yaza yiruka akakubwira ati mpa umutsima, ukamuha ibuye? Ntabwo warimuha. Icyagusabye iyo ugifite urakimuha, niyo utanagifite uramwihanganisha ukamubwira uti nzakiguha. Ariko ntabwo yagusaba ikintu ngo umuhe ikibi noneho. Ntabwo yagusaba umutsima ngo umuhe ibuye, ngo cyangwa ifi akamuha inzoka, cyangwa yamusaba igi akamuha sikoropiyo. Ibi bintu ntabwo twabikorera abana bacu. Umwana wawe ntabwo yaza gusanga ngo agusabe ikintu akeneye kandi cyiza nurangiza umuhe ikibi. Ijambo ry'Imana yatubwiye ngo ibi bintu ntabwo twe tubikora, natwe ntabwo twabikora. Umurongo wa 13 ukavuga ngo none se ko muzi guha abana banyu ibyiza kandi muri babi, so mu ijuru ntazarushaho rwose guha umwuka wera abamumusabye? Twebwe abantu ubundi niko bizwi, abantu turi babi, ariko ntabwo abana bacu twabaha ibibi. Ko tuzi guha abana bacu ibyiza, ngo none data wo mu ijuru ntazarushaho kuduha umwuka wera nitumumusaba? Niko ijambo ry'Imana ritubwiye. Rero ikintu rino jambo ry'Imana rishatse kutwigisha, ritwigishije twige gusenga. Ntusengere ikintu uyu munsi ubu nurangiza uvuge ngo Imana yabyumvishije ngo nibyo narabisengeye. Baduha urugero ku muntu wagiye gusaba mugenzi we inshuti ye. Inshuti iti rwose wapi, iramuhakanira. Ariko kuko yamuhatirije akamutitiriza, byarangiye abyutse amuha ibyo yamusabaga kubwo gutitiriza kwe. Yabimuhaye kubwo gutitiriza kwe, ntabwo yabimuhaye kubw'ubucuti bafitanye. Niko rero natwe tugomba gusenga Imana cyangwa gusaba Imana icyo dukeneye, tukinginga. Hari terima abanyamasengesho bakunda gukoresha ivuga ngo tujye guhendahenda Imana. Abandi bakavuga bati tujye gutereta Imana. Izo terima abantu basenga ndumva tuziziranyeho. Ugakora kuri mugenzi wawe ukamubwira uti ngwino turebe ahantu tujye gutereta Imana, tujye guhendahenda Imana. None se abo bantu wagize ngo birangira uwo munsi gusa? Baragenda bakayihendahenda bakayitereta wa mugani wabo, ariko ntibirangira uwo munsi. Buriya baba babaye inshuti, n'ikindi gihe barongera bagapanga bakagenda bagasenga. Rero ngo dukomeze dusenge, duhendahenda Imana, tuyiterete, tuyititirize. Niba uri musengera ikintu mu gihe utarakibona, komeza ugisengere. Nk'uko wa muntu yabyukijwe n'uko yatitirijwe, Imana nayo izareba iti umwana wanjye aracyansaba, nyine ukanyeganyeza intebe y'Imana, nayo ikaza igahaguruka ikavuga iti reka nze musubize. Kuko yabonye umuhate ufite mu kuyititiriza kwawe. Imana ishimwe cyane. Rero ijambo ry'Imana riratubwiye ngo usabye azahabwa, ukomanga azakingurirwa. Niko bimeze kandi iyo umuntu akomanze arakingurirwa, n'usabye arahabwa. Niko ijambo ry'Imana ritubwiye. Birangira bitubwira rero ngo tuzi guha abana bacu ibyiza turi abantu, turi babi. None se Imana yacu ntizabura kuduha umwuka wera? Hano batubwiye umwuka wera, ariko Imana buriya ntabwo tuyisaba umwuka wera gusa, tuyisaba n'ibindi. Uyisaba inkuru igukure mu bukene. Niba ubona hari ibitagenda neza, ushobora kuyisenga udafite akazi uti Mana mpa akazi. Ushobora kuyisenga uvuga uti nkeneye minerivare y'abana banjye y'abanyeshuri, n'ibindi byifuzo byinshi. Ndarwaye Mana nkiza. Dusengera ibintu byinshi, ariko Imana yacu ni Imana ishoboye, ni Imana ifite byose, nta kiyinanira. Nuyisaba ukayisenga ntucike intege, nturambirwe, ntabwo izabura kubiguha. Kuko nukomanga izagukingurira, nusaba uzahabwa. Iri jambo ry'Imana nicyo ririmo kutwigisha. Navuga ngo
rino jambo ryasoze ritubwira ngo none se Imana ntizabura kuduha umwuka wera nitumumusaba. Umwuka wera rero ni isezerano twahawe, buri wese ni isezerano rye. Navuga ngo njyewe hano rino jambo risoje rivuga ngo so wo mu ijuru ntazarushaho rwose guha umwuka wera abamumusabye. Nari ndimo mbabwira ngo ibyo dusengera ni byinshi, ibyo dusaba Imana ni byinshi. Imana rero irabifite mu kuboko kwayo, kandi icyo nyikundira iduha ibidukwiriye mu gihe cyayo. Isezerano ry'umwuka wera rero turarifite twese, ari twebwe ari n'abazadukomokaho n'abagiye mbere, buriya byari ibyabo. Rero Imana ntabwo izabura kuduha umwuka wera nitumusaba, kandi ntizabura kuduha n'ibindi dusaba, kuko tuzakomanga ikadukingurira, kuko tuzayisaba kandi tuzanahabwa. Navuga ngo ndi umuhamya wo guhamya ko Imana itanga umwuka wera ku bawushaka cyangwa ku bawukeneye. Iyo umaze gukizwa utera iyo ntambwe ukabatizwa, ukajya mu itorero, ugakora n'indi mirimo, ariko hari igihe kigera ukumva ntibihagije. Hari ibiganiro nakoze mbere y'iki ndimo mvuga ukuntu abantu bagwingira cyangwa se bakura mu itorero. Birakwiriye ko umuntu akura akagira urugero ageraho. Rero hari igihe ugera ukavuga uti nanjye Mana ndashaka umwuka wera, ndashaka ko numva umwuka wera muri njye nkajya ngira ubusabane nawe. Nari ndimo mvuga ngo ndi umuhamya wabyo. Nanjye hari igihe cyageze Imana yampaye, nabatijwe mu mwuka wera kera ndi umunyeshuri muri segonderi, muri cycle supérieure, ubwo ni hejuru yo mu wa gatatu, nigaga mu cyiciro kiriya gisoza iriya myaka 3, nibwo nabatijwe mu mwuka wera, ariko ntabwo nari nabisengeye. Njyewe Imana yararebye ibona ko mbikwiriye, ariko hari ukuntu nari mfite isezerano. Najyaga ndyama nkarota ndimo gusenga, nkumva ndimo ndavuga indimi mu nzozi. Noneho bikajya bibaho inshuro nyinshi. N'ubundi nakuze nkunda gusenga, noneho ibyo bintu bikajya bimbaho inshuro nyinshi. Ndangije negera umuntu mukuru ndamubaza, se ko ndyama nkarota ndimo mvuga indimi, nkarota ndimo nsenga cyane nafashijwe, ibyo bintu niko ntabizi bivuga iki? Uwo muntu arambwira ati iryo ni isezerano ryawe, ahubwo komeza usenge ubisengere, Imana izabikora. Ndangije koko ndagumya ndabisengera, narabisengeye icyo gihe, ariko sinanabitindagaho cyane. Rero iryo sezerano numva Imana yari impaye mbere y'uko njye nabitekerezaho, igeze aho iranabisohoza. Nyuma y'icyo gihe mbatizwa mu mwuka wera, nahuye n'intambara zikomeye cyane. Abantu bakurikiye ubuhamya bwanjye igice cya 2, aho navuze ukuntu umuvandimwe wanjye yarwaye. Naratashye icyo gihe ngiye mu biruhuko, noneho mpura n'urugamba rukomeye cyane kuri ubwo burwayi bwe. Ndavuga ntuzi ko burya Imana yampaye ziriya mbaraga ireba urugamba ngiye kurwana. Ni ukuvuga ngo icyo gihe byari kuri Pentecote, turi ku ishuri turimo gusenga, nuko nyine numva Imana inkoreye igitangaza muri ubwo buryo. Ariko nabonye impamvu yacyo inyuma, mbona ko ari Imana yavuze tereka muhe imbaraga. Ndabona agiye guhura n'urugamba rukomeye, kandi niko byagenze, kandi Imana yanabanye nanjye iramfasha. Ariko nyuma yabwo hashize igihe, imyaka irenga 10, ndibaza, ndimo ndashaka kubabwira ku bintu byo gutitiriza, ibintu byo gusenga, ibintu byo kwinginga, nibyo ndimo nshaka. kandi ntinda kuri rino jambo rivuga ngo none se azatwima umwuka wera nitumumusaba. Igihe kiragenda kirashira, imyaka myinshi irarenga 10, narayibaze numva ni nka 12. Urumva nabatijwe mu mwuka wera, Imana impa kuvuga mu ndimi byonyine. Cyo koza n'inzozi narazibonaga nkarota, ariko nicara ndavuga bya bindi navugaga byo kugwingira no gukura. Harya ko nabatijwe mu mwuka wera, usibye wenda kurota, numva hari ikintu kibura. Ndavuga ntabwo nerekwa, simpanura. Nyine urabona iyo ubana n'abantu basenga, ubonamo abahanuzi, ubonamo ukubwira ati Imana imbwiye gutya, ukubwira ati Imana yambwiye.
nanjye ndavuga nti nubwo nabatijwe mu mwuka wera, iki nacyo ni icyigisho ukwacyo kirekire. Nubwo nabatijwe mu mwuka wera, hari impano z'umwuka. Hari impano, kubatizwa mu mwuka wera ni kimwe, ariko hari n'impano z'umwuka wera. Rero njyewe nararebye mbona ntibihagije ibyo mfite, ndasenga cyane. Mu gutitiriza kwanjye no mu gusenga no mu kureba urugamba ndwana, kuko burya iyo ufite urugamba rukomeye ukeneye n'izindi mbaraga zikomeye kugira ngo ubashe kunesha. Muri kwa gusenga kwanjye ntitiriza Imana, naribwiraga nti Mana, hari ahandi hantu wangeza, nkeneye ko noneho nanjye uzajya uza ukanyibwirira. Icyo ukeneye kumbwira ukakimbwira, nagira icyo nkubaza ukakimbwira. Nabatijwe mu mwuka wera yego, ariko hari ibintu mbona mbura. Niko gutitiriza Imana, niho mvanye rya jambo rivuga ngo nukomanga uzakingurirwa. Ni naryo jambo nasengeragamo mvuga ngo nabanye n'abantu banyigisha ngo nukomanga Imana izagukingurira. Nti nanjye ngiye gukomanga, ngiye gukomanga urugi rw'Imana mpaka nyibonye. Nibwo nafashe ibihe birebire. Icyo gihe numvaga nsengera ubugingo bwanjye ngo buhembuke. Nta nubwo nari nzi ko hari ibitangaza byaremeka muri ayo masengesho. Numvaga narazahaye mu bugingo, ariko numva nshaka ko Imana impembura, ariko sinari nzi igihe Imana izasubiriza bya byifuzo byanjye. Ariko icyo gihe nari nafashe amasengesho y'iminsi 7, atari ukuvuga ngo ni iminsi 7 yose ntarya, naryaga rimwe ku munsi. Ndayasenga. Muri ayo masengesho niho Imana yansubirije, niho Imana yanyiyeretse, irongera imbatiza mu mwuka wera bundi bushya birenze ibyo narinzi. Itangira kunganiriza muri ayo masengesho, n'ibindi bigenda biziraho. Iyerekwa nkabona riraje, ijwi ryayo nkumva rirambwiye gutyo nyine. Ibyo ni bya bindi bavuga ngo ni ugukura. Urumva hari ikigero nari ndiho, ariko hari n'ikindi Imana yagiye ishyiraho. Numva ndakuze, numva ndashubijwe, ibyo nasengeraga ndashubijwe. Numva Imana impaye imbaraga koko muri rwa rugamba narwanaga. Ndavuga ngo ubu noneho bizajya binyorohera, nzajya nsenga Imana ihita impishurira iti hano imbere bimeze bitya, mbashe kubona uko ndwana urugamba. Ijambo ry'Imana ratubwiye ngo none se azabura kuduha umwuka wera nitumumusaba? Ntabwo azabura kumuduha. Kimwe nuko n'ibindi byose ntabwo azabura kubiduha, kuko arabifite. Nidusenga dutitirije, nidukomanga tuzakingurirwa, nidusaba tuzahabwa. Hari byinshi twasaba Imana. Imana irabifite. Rero bene data, nifuje gusoza mbabwira ngo mukomange muzakingurirwa, musabe muzahabwa. Niko ijambo ry'Imana ritubwiye. Kandi ntimugacike intege, mujye musenga, mukomeze musenge, mukomangire Imana izabakingurira. Icyo ushatse ku Mana ukiyibwire, izakiguha. Reka ne kurambirana, nsoreze ahangaha. Nari ndimo mbaciramo gakeya mu buhamya bw'uko iyo usabye Imana iraguha. Icyo ni kimwe nababwiye cy'umwuka wera ko yamumpaye. Nawe hari ibindi wayisaba, n'undi yabisaba. Imana yiteguye kudusubiza, kuko irahari ku bwacu. Reka nsoreze hano rino jambo nsenga Imana, adusenge. Uwiteka Mana yacu, turagushimiye kubwira ijambo tumaze kumva. Ijambo ryawe riratubwiye ngo dusabe tuzahabwa, dukomange tuzakingurirwa. None rero Mwami, nsengeye abumvishije rino jambo ryawe, kugira ngo barinde gucika intege, icyo bagukeneyeho bakibone, kandi nawe uko bagukomangiye ubitabe. Nabo nibabona ubashubije ntabwo bazabura gushima izina ryawe. Urakoze rero Uwiteka, urakoze ko ukomeje kubana natwe, kandi urakoze ko uri mu ruhande rwacu. Icyo witeguye ari ukutugirira neza. Bisabye nizeye mu izina rya Yesu Kristo. Amen.